iyo tuvuze indwara zo mu mutwe benshi birabagora kubyumva, ndetse kandi abenshi byose babyita ibisazi. Gusa ibi si byo, ahubwo indwara zo mu mutwe zirimo amoko menshi atandukanye, ndetse n'ibimenyetso byazo bigiye bitandukanye bitewe n'indwara iyo ariyo. Iyi ni Psychology for Better Life. Muri iki cyegeranyo tugiye kurebera hamwe ubwoko butandukanye bw'indwara zo mu mutwe zikomeye, ndetse n'ibimenyetso byazo bitandukanye muri rusange, ku buryo byibuza wibonyeho kimwe cyangwa byinshi muri byo washaka ubufasha mu baganga. Naho njyewe ubibategura kandi nkanabibagezaho, ndi Muhire Jean-Claude, mbahaye ikaze. Ubundi izi ndwara zo mu mutwe cyangwa se ibizwi nka psychiatric disorders mu rurimi rw'icyongereza, ni uburwayi bwo mu mutwe busuzumwa n'abaganga bazobereye iby'ubuzima bwo mu mutwe, kandi ubu burwayi bukaba bwangiza, bukabangamira imitekerereze, imyitwarire ndetse n'imimerere. Hanyuma rero ubu burwayi buteza ingaruka zitandukanye, nko kudashobora kugira icyo umuntu yikorera, ububabare, urupfu ndetse no kubura amahoro, hamwe n'ubwigenge. Ikindi kandi kigeretse kuri ibi, ku muntu ufite ubu burwayi bwo mu mutwe cyangwa se uwo bwenda kugeraho, ibimenyetso byabwo birakomera cyane, bikarenza ibyo umuntu yakagize mu gihe uyu muntu yaba aciye mu kibazo gikomeye cyane, nko kugira intimba n'agahinda ko kubabazwa n'uko abuze uwo akunda. Nk'urugero, indwara zitandukanye zo mu mutwe zasuzumwe mu bantu, gusa amahirwe ni uko byaba ari byo cyangwa se atari byo, wowe cyangwa se undi mwaba mufite aho muhuriye yaba yarasuzumweho indwara runaka yo mu mutwe. Mushobora kuba muzi imwe muri izi ndwara cyangwa se yewe munazizi zose. Agahinda gasaze cyangwa se izwi nka depression, indwara zifata kamere muntu arizo personality disorders, izi twanazivuzeho mu biganiro byacu byatambutse. Indwara z'ubwoba zizwi nka anxiety disorders, indwara zo kurya bizwi nka eating disorders, indwara zo kubatwa n'ibintu bitandukanye aribyo addictive disorders. Izi zose rero zigiye zifite amatsinda zibarizwamo bitewe n'ibimenyetso zigaragaza. Ibi biratuganisha ku kumenya neza ibimenyetso bitandukanye by'ibanze byakwereka ko ushobora kuba uri gusatira indwara zo mu mutwe runaka, cyangwa se bikakwereka ko waba ufite indwara runaka yo mu mutwe. Gusa na none si ko ibimenyetso byose twabivugaho, kuko hari n'ibindi bimenyetso bindi dushobora kutavuga hano, gusa umuganga we akabigenderaho yemeza ko waba ufite indwara runaka yo mu mutwe. Ibi bimenyetso rero ni ibi bikurikira: kugira urujijo mu ntekerezo, kugabanuka k'ubushobozi bw'umuntu mu kwita ndetse no gutekereza ku kintu cyangwa se umurimo runaka, gutangira kugira umujinya cyangwa se kumva ufite agahinda, kunanirwa kugenzura ndetse no kwita ku mihangayiko ndetse n'ibibazo by'umunsi ku munsi, kunanirwa kwiyakira mu kibazo runaka ndetse no kunanirwa kumva abandi, kutangira kwitarura abandi bantu ndetse no kureka bimwe mu bikorwa wari usanzwe ukora kandi wari usanzwe ubyishimira, kurambirwa cyane, kumva ufite imbaraga nkeya ndetse no gutangira kugira ibibazo mu gusinzira. Harimo kandi guhindura imimerere cyangwa se ibyo twakwita mood, mbese bikava ku rwego rwiza bikajya ku rwego rubi, kandi bikaba mu buryo bwihuse. Kwitandukanya n'ukuri kuriho, ugasanga umuntu atangiye kwizera ibintu bitari ibya nyabyo aribyo delusion mu rurimi rw'icyongereza, cyangwa se paranoia, aho umuntu atangira kwizera ko abantu batamwumva ndetse ngo bamwiteho, cyangwa se hallucination, aho umuntu atangira kubona ibintu bidahari, gutangira guhindura uburyo bwo kurya ndetse no kunywa, guhinduka mu myitwarire mu by'imibonano mpuzabitsina, kwihata inzoga nyinshi ndetse n'ibiyobyabwenge muri rusange, kugira kandi umujinya mwinshi, kwigomeka, ubugome ndetse no guhohotera abandi. Si ibyo gusa kandi, umuntu ufite uburwayi bwo mu mutwe cyangwa se uwo bwenda kugeraho, atangira kumva ko ntacyo amaze, agatangira kugira ibitekerezo by'ubwiyahuzi. Ikindi twamenya ni uko izi ndwara zo mu mutwe zigira n'ibimenyetso bifatika aribyo physical symptoms mu rurimi rw'icyongereza. Umuntu ashobora kugira ibimenyetso byo kubabara umutwe, kubabara urutirigongo, cyangwa se ugasanga umuntu ababara igifu. Ni nayo mpamvu burya nujya kwivuza indwara runaka yo mu mutwe
ukaba ufite n'ibimenyetso bigaragara ku mubiri, ni ngombwa kubimenyesha muganga hamwe n'ibindi bimenyetso byose ufite, cyane cyane igihe uri kwiyumvamo ububabare n'uburibwe utarusanganywe. Iki cyari igice cya mbere, ubutaha tuzarebera hamwe amoko atandukanye y'indwara zo mu mutwe. Nimba utarakora subscribe rero, ugende uyikoze kugira ngo iby'ubutaha ntibizagucike. Ndabashimiye.